rero ngirenya none se mbivuge mbivuge ngirenya uribuka ya nkuru twavugaga ejo buriya hari ukuntu umuntu aguhamagara ariko ibi bintu mwabivuzeho atariko ibintu birakomeye ni gute se nirekareka amajyambere yaragurishijwe ngo yaragurishijwe ariko umugore ngo akanga ngo mbega kuri aba batanga impano n'amajyambere byose umugabo ngo yabwiye umugore ati rero hari umuntu ufite iduka tugomba kugurisha bino bintu ati ye ati nkazarira kuki se nkazarya iki ati none turishyura iki niburya ya nkuru twasomaga ejo umuntu yarahamaga ati nabumvise ati rwose bajya bavuga ngo inkuru mbariranira tu ati biriya nibyo ati nanjye turaturanye ati yaramukubise ishoka da ati urakureba uri kureba ngo ishoka mu rugo ngo kwa kundi bihari yasi ibiti batekesha mu bukwe nuko ngo umugeni ngo ntagoze ngo yibuke ukuntu yayirabutswe ngo ahantu mu mbuga aba arayishito arayegura ati nka gukoma turatinyuka kuvuga gutya ati ninarenga umutaru uzabigurisha kumbita pa hayi nkaya umugabo ntiyafata mu cyiciro abararusimbutse ntiyaririmbye ya ndirimbo ngo ntawe urusimbuka rwamubonye we yararusimbutse kandi rwamurungurutse rwanamugezeho rwamufashe mpiri umugore yarihanukira ati uko biri kose ntiwanjegeje cyane ariko umugore aba ari inkongi pa eee umugabo atayiwe ati nikururiye icyisha ati byagenze gutya ati ntarengeye kugurisha ngo nishyure amateni undi ati murafunga mutaha mwafunze iriya nyana y'imbwa yari igiye kungurishiriza amajyambere atenta ngwino ati wamureze se gukubita no gukomeretsa noneho biganisha ku bwicanyi sha venisenke ati iri ninjira cyaha ry'ubwicanyi si venisenke ati ntabwo ninjiye mu nzu aha twari turi iwacu ati byo kumbwira injira cyaha se ni ibiki ariko sha reka mbabwize ukuri mw'abantu nuko rero ibaze bantu mukora ubukwe mukazana ubunafiki mujye mwegeza ibikoresho bimwe mu bikoresho mukoresha mu rugo mubyegezeyo kabisa uyu mugore iyo byibura yikubita mu majyambere akegura ipanu byari kumutwara iki ariko ishoka ye mada wari ugiye kwasikira none se wari utari wiciye umugabo we none se ubundi ariko nanjye yajya gereza barangije kuma gatanya mbere na mbere mbere y'uko bamugezayo wowe ikiba mu mutwe wawe ni gatanya nta kintu oya naga ubwo umuntu yakongera akagaruka ese ko numva uvuga gatanya oya beretse nkubaze erega ubwo umuntu yajya muri gereza ugategereza nta munsi twicara ngo ubure kuvuga gatanya oya biterwa rega nibyo tuba turi kuvuga ngo none ngo yajya ngo najya mu bitaro bamaze kuma gatanya ubwo yajya gereza akajya kuburana nkirukanka kuri uwo muntu akongera akagaruka kubera iki se twaba twaronse ibere rimwe kubera urukundo nzamiri igisasu ku bwawe nzakubitwa ishoka ku bwawe uzanye asa ishoka nihangane bakabitinza bakavuga ngo reka ngo azabanze ngo ave muri gereza gegera gusa ku itariki icumi muratukana se yego bikira mariya ugasanga n'abo baziranye bamuhaye muri kado nta wamuhaye byibura n'akantu wagurisha ngo kavemo n'ibihumbi icumi umukobwa aba yatahanye amajyambere ayatahana mu mafaranga yande iwabo none se inkwano zo muri iyi minsi zihagaze zite yandi nyine uba wamuhaye ya hehe amafaranga mujya gukwashaho ko atanagura n'ibikoresho n'ipanu ya pirate hano umuntu uzenya ngo agure n'utuntu uzenya mbabarira nagura seriviyete na supra ese buriya wowe uzajya gukwa eee wowe uzajya gukwa
Ngongo iki? Ndi kukubaza wowe uzajya gukwa ni si kinyarwanda ndi kukubaza. Numve ko uzajyana ibizagura BMW. Hey. Je ntagera igihe cyo gukora ubu ku kibuga cyaricuritse. Abagore aribo baza gukwa. Na. Imana. Arije yakubyukira mu gitondo. Kaguhoza na karashikasha ikakuzengereza bikaba ngombwa rero kuri bujyeho maguru. Kibuno mamaguru kandi ukajyayo. Ajya bene ngo abagore ngo abagore ngo aribo bajya gukora iki? Aha. Ubwo icyo gihe se wajya muri urwo rugo uri umugabo. Uwo mugore. Abuja wajya kujya kuba mu rugo rw'umugore wagukora. Yego! Yego cyane. We unone eh. Ariko ranyumvira. Ahubwo ukagenda wicukije. Yego cyane. Eh we. Akuzukuzetsa. Okay. Wajya kuba mu rugo rw'umukobwa wagukoye. Yego ko. Akagusaba ngo afite inzu nkayijyamo. None se kuki jewe naba yifite akayiza. Ukayiraramo. Wese ko yaba yiraramo. Ubwo icyo gihe yaba kwita iki? Eh? Yaba nyita umugabo. Muru. None se kuki umugore we umuzana mu nzu ubatukana muko akamwita umugore wawe? Kubera iki we atagukwangwa kwita umugabo wawe? Nta mugabo ubu murizo abu mutwe. Ibyo byimirizo soza utaje kuvuga hari ubwo ari mbaze zunguza imirizo mu rubiri. Nta mugabo ubu muriza abu mutwe. Ubaye mu nzu y'umukobwa yagukoye. Wese ko umukobwa ba mu nzu y'umugabo wa mukobwa. Umugabo aba ari umugabo. Ibyo kitya ni ibyo mwishyizemo niyo mpamvu musajya muhora babakubita amasoka. None se urumva ngo bazabasa amashoka. Urumva ngo wagusabye akagukwa. Yego rwose buru tuzabana gomba kuzaba afite. Yagukoye. Kivuga cyari turitse. None se kuki wumva yuko wowe wajya kubukwa jyewe ntaze kumva? Nanjye nakubwiye ngo umugabo ntaba umuriza. None se iyo habayeho kujya kuba mu nzu y'umugore bivuze yuko ubaye umuriza? Ariko we ndebera iyo mihango y'ubukwe ati twatanze inkwano kwa jihad iwabo wa jihad cyane twabahaye. Yego. Ariko igihe kizagera ikibuga cyicurike. Nubu ngubu bari kubikora mu bwiru ugasanga umukobwa ahaye amafaranga umuhungu ngo ajye kumukwa. Ariko buretse rero mubishyire mu mirongo muvuge muti ubu ngubu ni uburenganzira bw'umuntu. Mukobwa ugomba kujya gukwa umuhungu. Muhungu ugomba kujya gukwa umukobwa. Kuko nubundi hari igihe umukobwa bari ufite amafaranga agaha amafaranga umuhungu ngo ajye kumukwa. Nureze byose. Nimuturare ikibuga cyaricuritse ahubwo muvuge muti mubi iyo minzani muyisohore mupimaho. Mana rero iyo minzani muyisohore mupimaho. Kamane nsengere minzani ngitondo isengere nawe ubwawe. Mana uyu hari harakoga burete gato. None se mureke mbabaze umukobwa uhaye amafaranga ngiwe nzi abantu bagera mwicube banarenga bafashe ifaranga bakaritero bakarihereza umuhungu ngo ngwino uzasuzumure ubuzima. None se byose si kimwe uzasuzumure nakubusuzuma. None se uwo bari wakubisisha. Wagiye kwa subaza wese bazagukwa wirinda ko bagukubita iyo shoka. Niyo mpamvu nakubwiye ngo ahubwo shoka kagerekaho n'inyundo. Ibintu ni ariko reba wicaye mu nzu uri gushwara n'umuntu akakubwira ati nubundi agatsinda naragakoye. Namubwira nti uzabanze uzane indongoranyo. None se agenda indongoranyo yaso gakomana yanjye. Akuzikusetsa. Rega reka mubwire. Uzuka rimwe mutume izuba rishana. Kigali n'amahanga ibintu byarahindutse. Arabashuka. Ni hari umu diaspora. Ariko ara ni hari umu diaspora waje. Na gaji faranga ari uryikoreye. Umwana w'umuhungu imyaka 23 nine. We ntafite 68 hafi 70. Uwo mukecuru. Si uzanye ifaranga. None se ntagiye kurihereza umuhungu. Ariko urumva umuhungu agiye kumuha ubuzima.
buretse gato umugaje guhuzimo iyo nkecuru ngaho eh arwa mukecuru no muhungu ugiye guhunda ubuzima ninde umuhungu ugiye kumuhubuzima umukecuru ni ugiye kumuhubuzima ninya kwigendera nundi nawe ninya gukenera muri Kigali yirirwa mana yirirwa nsengeje yirirwa kiranura imihana uyu mutima wa muri Kigali ucengere muri Kigali wirinda ujya kumucegeza kubera yuko uzana mo izo mindo ya matwara zo mu nzu z'Imana kubera yuko jewe rwose umuntu ayikoko ijambo ry'Imana hano muri Rwanda hari abana b'abakobwa bafite imitungo basigiwe na base wenda se ntakiriho cyangwa se ntari mu Rwanda ahubwo atakirinze umukobwa ni uri gukontorora amazu ya se ni nawe ubakije bro jyewe azajya gukodesha ngo nzane iyo nyamabara yazanye iyo nzu z'iwabo tukaba arizo tuba yemwe bako ibintu ni magirirane iyo mu masezerano akemera ko muvanga ivangamutungo biba ari ibyawe si byo biba ari ibyawe uburi umugabo biba ari iby'umugabo n'umugore ariko igihe wemeye yuko mugiye gusezerana akakubwira ati nivangura mutungo ati kandi tuzaba mu nzu yanjye icyo gihe wica rubizi neza ko hari igihe kizagera umere nka wa mugore wa undi wari urimo asohora wa mupangayi afite ipiki arimo akubita inzu akura urugi kugira ngo umupangayi asohoke mu nzu.